ni waramutse Rwanda twongeye tugwaye ikaze wese mu kubana natwe tugeze mu nsanganyamatsiko yacu iyambira aho tugiye kurebera hamwe ku bijyanye n'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri ibyemezo bafashe bimwe muri byo harimo kurebera hamwe uko insengero n'amatorero bitandukanye ko bishobora kuzafungura nyuma y'iminsi 15 hakurikije ariko uko zamaze kwitwara. Tugiye gusobanukirwa byinshi kuri ibi ngibi. Ese koko ahantu hasengerwa hakwiye kuzaba hameze hate muri icyo gihe? Ese abakristo bo barasabwa iki? Muri studio ntabwo turi twenyine kugira ngo tuganire ku ino ngingo, twaba rero twakiriye umuyobozi mukuru wa RGB Dr. Usta Kayitesi. Tubaye ikaze. Murakoze cyane. Ntabwo turi kumwe n'umuyobozi mukuru wa RGB gusa, nanone twaba turi kumwe na Pastor Joel Sesonga, akaba ari umunyamabanga mukuru wa REC. Pastor, tubaye ikaze. Twaduhere kuri Dr. Usta, icyemezo cy'inama y'abaminisitiri kigifatwa mbere byose y'abakristo benshi batandukanye cyangwa se abantu basenga batandukanye, ubwo harimo n'abayisilamu, amatorero atandukanye bataza kuvuga bamwe bakagira ngo bo ntabwo bibareba, cyakiriwe mu buryo butandukanye. Bamwe bati iminsi 15 yigerageza se turimo, abandi bati ese niki dusabwa nk'abakristo. Iki cyemezo cyaje mugeze hehe ubundi ibiganiro hamwe n'amatorero? Murakoze cyane. Icyemezo cyaje gifite ibindi bikorwa kibanziriza. Abayobozi b'amatorero n'amadini bari basabye yuko hatekerezwa ku buryo bafungurirwa kugira ngo bashobore gusubira mu mirimo y'itorero n'amadini yabo. Hanyuma inzego zitandukanye za leta zihura n'ubuyobozi bw'ihuriro y'amatorero n'amadini, RIC, Rwanda Inter-Religious Council, tuganira ku byo bari basabye bashingiyeho nabo. Baravugaga bati natwe twagendera muri gahunda yo kwirinda nk'uko n'ubundi bimeze. Imyanzuro itandukanye yavuye muri iyo nama ya mbere yahuje ubuyobozi bwa leta n'abayobozi b'amadini n'amatorero. Uwagombaga guhita ushyirwa mu bikorwa ko hari ukubwira amadini n'amatorero, kandi nabo babigizemo uruhare ko bagenda bagasuzuma ibikwiriye gukorwa mu nzu zo gusengeramo. Baragenda rero ngira ngo ku itariki ya 10 cyangwa 11 icyemezo cyaravuga ngo nibamara gukora iyo kwerekana gahunda uko yagenderwaho bayiganira n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere, hakabaho kuyumvikanaho, hanyuma igashyikirizwa inzego za leta zikayifataho ibyemezo. Baragenda mu by'ukuri bakora akazi keza. Hari aho byanagaragaye mu makuru atandukanye, bashyiramo gahunda zitandukanye zizubahirizwa. Barabiduhereza kuri 10 cyangwa barabiduha ku itariki 11. Dufata umwanya turabisesengura n'abahagarariye izo nzego zindi twari twarahuye nabo, hanyuma turongera dufata umwanya twicarana na RIC, tubereka ibikwiriye kunozwa kurushaho, wenda ibikwiriye kongerwamo ushobora kuza kubijyamo mu buryo burambuye. Icyemezo rero cy'inama y'abaminisitiri cyaje mu by'ukuri gifite naho tugeze mu buryo bwo kwitegura. Ubu aho tuvugira baracyiteguranya, ngo ni nayo mpamvu y'ibyo byumweru 2 RIC inyuze mu banyamuryango babo barimo gusesengura inzu zo gusengeramo uko ziteye. Harimo iki kugira ngo abantu bicare ku buryo bubarinda, kugira ngo gusenga bitaba byabangamira ubuzima, kuko ikihutirwa muri iki gihe ni ukurinda ubuzima. Nibyo barimo gukora, barimo kubyitegura. Ejo cyangwa mu minsi ya mbere y'icyumweru gitaha, wenda Pastor Joel ari buvuga aho bageze, bazadushyikiriza iyo gahunda isa nk'inoze, nanone ishyikirizwa inzego za leta. Nkeka ko ari izanatanga umurongo urambuye w'uburyo gusenga mu gihe cy'icyorezo bizakorwa, kuko ikikomeye ni uko turinda abantu. Ubuyobozi bushingiye ku muturage busaba ko tumurinda, niyo agiye imbere y'Imana tukaba twarakoze inshingano zacu zikomeye zo kumurinda twese, ari abayobozi mu rwego rwa leta, ari n'abayobozi mu rwego rw'imyemerere. Ngira ngo muri make naho tugeze. Amatorero buriya yari yaratangiye no kwitegura, kuko mbere ya lockdown nyirizina icyumweru cyayibanjirije habayeho gusenga badakorana mu ntoki,
bashyizeho amazi yo gukaraba hari, ariko bari bakiri benshi cyane. Abantu bari bakiza ari benshi, bakicaye uko bicaraga, metero imwe yari itarasabwa. Ubu rero ibyo nibyo barimo kugerageza kunoza kugira ngo dushobore kuzemerera abantu kujya mu nzira yabo y'umwuka ariko n'umubiri wabo urinzwe. Nibyo urakoze Dr. ati ibyo mu mwuka ariko n'umubiri wabo urinzwe, nibyo nifuza ko wenda na Pastor Joel ajya icyatubwiraho. Pastor, mu byo mwasabye inzego za leta zitandukanye babyakiriye bate? Ese mwasanze byose ariko babyakiriye cyangwa haraho namwe mwasanze arimo nk'amananiza? Murakoze cyane. Tangira nshima amahirwe muduhaye yo kuza gutanga iki kiganiro. Mu by'ukuri ni uburyo bumwe bwo gutangira gutegura abantu no kubumvisha ibyo batezweho muri iki gihe bitegura kongera gusubira mu gusenga. Kugira ngo nyakubahwa CEO wa RGB yabivuze, habanje kwandikira inzego nkuru z'igihugu, badusubiza vuba cyane. Twanditse ku itariki 28, ku itariki 5 guhura n'intumwa enye za guverinoma ku rwego rw'abaminisitiri. Ni ibintu biba bigaragaza response positive kandi nziza. So ubwo biganishe ku kibazo babaza gute babyakiriye bate. Ni neza, babyakiriye neza cyane. Tugirana ibiganiro byiza bisesuye bivuga ku ubusabe bwacu. Turabibagaragariza ko natwe twiteguye ko twagirirwa icyizere cy'uko tuzubahiriza, cyane ko natwe turi party ya society y'Abanyarwanda. Twa dusanzwe tubyubahiriza mu zindi nzego, mu maguriro, mu public transport n'ibindi byose. Rero ntabwo ari ibintu by'ibishyitsi. Kandi nk'uko Dr. Esther yarabivuze, n'icyumweru cyabanje twarateranye ariko nyine tudafite precautions zihagije. Ariko nubwo byo byaje byihuta, ari izo hand sanitizers, ari za kandagira ukarabe, ari kutakorana mu ntoki turamukanya cyangwa ngo duhoberane, nubwo byaje tutateguye twarabyubahirije muri icyo gihe. Rero babyakiriye neza. Mu nama ya kabiri Dr. Esther yavuze, twagiranye na RGB n'abatekinisiye bari muri COVID response task force. Batweretse angle tutari twabonye. Angle tutari twabonye twibanze cyane mu byo twakora dufunguriwe, ariko ntitwategura nka checklist y'ibibanza gusuzumwa mbere yuko twatangira n'umunsi wa mbere. Aho rero twasanzemo icyuho tutari twabonye. Turimo gutegura ubu ngubu kureba uko twakiziba. Nk'urugero, umuntu yavuga guhugura abakorerabushake bazafasha muri icyo gikorwa, kumeka gashwa mu insengero zose ntizisaba gusa gufungurirwa, zirabisaba zarangije no kwitegura, kumvikana n'inzego zibishinzwe, National Command Post ku rwego ruri decentralized inspection, pre-meeting inspections mbere yuko no guterana bitangira. Izo inspections uko zaba cyangwa se igenzura uko ryaba mbere yuko binatangira. Turimo no gutekereza kuri post opening, nyuma yo gufungura, auto inspections cyangwa auto evaluation, ukuntu amabwiriza arimo kubahirizwa kugira ngo hataza kuramuka haba icyuho twasubira inyuma. So ibyo byose turimo kubitekerezaho. Dufite inama kuwa gatandatu. Urabona amadini n'amatorero kugira ngo duhure biba binagoye. Usanga hari amanama bateguye mbere, nk'ubu hamaze inama y'iminsi 2 kuvanangira ngo kuwa kabiri kugeza ejo, kugeza none hari inama y'abepiskopi ba Kiliziya Gatolika yagonganye n'iyi, bituma dukererwaho gatoya. So twihaye ko kuwa gatandatu aribwo tuzahura tugashyira hamwe ibyavuye muri umbrellas zose, tukabinoza muri iyo nama ku buryo nko kuwa mbere cyangwa kuwa kabiri twabitanga mu nzego zibishinzwe. Dr. Munete yibaza, hari amategeko n'amabwiriza aba bakuru bishyiriyeho bavuga ati twebwe uko byagenda kose tuzubahiriza ibintu ibi n'ibi, ariko se hazaba hari umuntu wo kugenzura ko ibyo birimo birubahirizwa?
Murakoze cyane ngira ngo nicyo Pastor Joel yaravuze twumvikanye yuko igenzura rigomba ndetse hakabaho no gufatirwa ibihano igihe hatabaye kubahirizwa ibyo twumvikanyeho. Ibyo rero bizakorwa bite uko twabyumvikanye? Imiryango ishingiye ku myemerere igira amahuriro ihuriraho ndetse ukamanuka akagera no ku rwego rw'akarere. Mu rwego rw'igihugu narwo hari command post zishinzwe ibyubahirizwa ry'ibijyanye no kurwanya covid. So twaravuze ngo bo bagende batoranye abo bantu bazahugurwa babo bazigisha abandi uko tugana mu gufungura, hanyuma abo bantu nabo ubwabo basuzume guhera ku itorero rya mbere. Ni ukuvuga itorero aho riri mu mudugudu wose, ubuyobozi bw'itorero buri butubwire ngo itorero dufite ringana uku, ubundi ryicaragamo abantu bangana uku. Banatubwira ukuntu bazitegura kubagenera ibibarinda bahari. Ni ukuvuga ntihagire umuntu winjira mu rusengero adafite agapfukamunwa, ntihagire umuntu winjira mu rusengero uburyo bw'isuku budahari bugaragara, n'amatorero akitegura ibyo ngibyo. Isuzuma ryabyo rero riri mu bice bibiri. Bimwe mu byo twifuza ko amatorero akora mbere ni uko bisuzuma, bakavuga bati twebwe amatorero yacu dusanze anoze kuri iki kigero, turabona tuzashobora gusenga ku buryo ubuzima bw'abantu butajya mu kaga muri izi facilities dusanganywe, cyangwa bizadusaba kugira ukundi tubigenza. N'ahandi ku isi aho bagiye bafungura, hari nubwo leta yafunguraga amatorero ariko ubuyobozi bw'itorero bw'ubwabwo bukavuga buti ariko kiriya cyumba twasengeragamo hariya ntabwo byashoboka ko abantu bakijyamo niyo ba 15 ngo babe bafite ubuhumekero. Rero uburyo bwo gusuzuma nibo kubanza kwisuzuma, barangiza command post ziri ku rwego rw'ibanze, niko tubitekereza, ni nako byumvikanyweho ko bagiye kugenda bagasuzuma uko bizashoboka. Command post ziri ku rwego rw'ibanze zishinzwe kurwanya covid zigakorana n'izo decentralized entities z'abayobozi b'amadini n'amatorero mu gusuzuma koko aho amatorero ameze, uko amatorero ameze. Ibyo burya na mbere dufunga amatorero atakoraga neza, mu by'ukuri ni nkako byakoze. Buri kipe yajyaga gusuzuma uko itorero rimeze yagendagamo ubuyobozi bw'amatorero n'amadini. Ikindi gikomeye cyiza wenda ni uko ubaho turi amatorero menshi dushingiye kuri iriya tegeko ryahinduye muri 2018, amatorero akora hari ibyo yujuje. Kuba wenda haba harimo icyuho tugasanga atabyujuje neza, nicyo bazadukorera muri iki gihe cy'isuzuma. Itorero ryonyine rizashobora gukomeza kwigisha no gukora n'ubundi ni ryari ryemewe ku buryo bwemewe n'amategeko kugira ngo rikore. Iryo ubusanzwe hari ibyo ryasabaga kuba ryujuje. Ikiza gukorwa ni ukugenda bo bibanyuzeho bakavuga batari nubwo twe dusanzwe dufite ibyo twemerewe ku buryo bwujuje amategeko, birashoboka ko aha hantu twahasengera nk'uko twasengaga, cyangwa tugiye gufata noneho ni nabyo batanzemo proposal aho abantu gusenga misa imwe ibe ngufi, hanyuma dusenge inshuro 4. Abakristo cyangwa abayisilamu tubabwire tuti umuzigiti muraza mutarenze abanaba, ariko ibyo byakorwa n'umuzigiti kuko ni wuzi neza umubare icyo gihe. Iyo proposal rero niyo ngira ngo izigwa neza kugira ngo abantu bafate icyemezo cyo kuvuga ngo ibi birashoboka, ibi ntibishoboka. Bazigenzura bakorane na command post ziri ku rwego rw'ibanze. Yego, Pastor, hari amatorero menshi, amadini menshi usanga bafite nk'umupasiteri umwe wenda ari we uyobora nk'urwo rusengero. Ese aho ngo bizagenda gute? Si yo wamaze kubivugaho, agarutse ku bucucike bugomba kugabanuka mu rusengero byanze bikunze. Byifashe bite nibamara kubafungurira? Ese muzashyiraho ibyiciro by'abasaza, iby'abajene, iby'abana bato, bizagenda bite? Ndaza gusaba ntabwo wabashije kumva numva neza baza kudufasha muri studio kugira ngo bongere ijwi nibyo. Hari amategeko nk'uko si wamaze kubivuga, hari amategeko amwe n'amwe
hagati y'abakristo muzashyiraho mute amabwiriza muzashyiraho ibyiciro by'abasaza muzashyiraho ibyiciro by'abantu b'urubyiruko muzashyiraho ibyiciro by'abana bato bizagenda biti unatubwire ku bijyanye n'ubwiherero kuko nabwo burakenerwa cyane mu rusengero. Ngenda reka mpere ku cyanyuma murakoze cyane. Ubwiherero bwo ni ikibazo kimaze igihe kinini gikemutse ngira ngo nibyo nyakwasiyo yavugaga muri amagenzura yakozwe mbere muri amagenzura yakozwe mbere. Icyambere ngira ngo numvikanishe yari yanagikomejeho nuko nizi proposals z'ubwirinzi turimo gushyiraho zirareba gusa amatorero n'amadini byari bisanzwe bikorera mu gihugu ku buryo bwemewe n'amategeko. Mbere rero y'ibi muzi ko habaye igihe cyo kuzuza infrastructure cyangwa ibisabwa bikenerwa aho abantu bateranira, nta rusengero rwakinguwe rutari rubyujuje. Minimum y'ubwiherero ni imiryango 4 ku nsengero zose aho ziri mu gihugu kandi bigaragaza aho ibitsina byombi, aho abagabo n'aho abagore. Ibyo rero byari bisanzwe biteganijwe, ntabwo ari byo tuzajya gusuzuma ubu ngubu kuko birahari. Icyo tuzasuzuma ni ibijyanye no kwirinda ikwirakwizwa ry'icyorezo cya COVID-19 cya coronavirus, kureba ko hari kandagira ukarabe, kureba yuko aho iri hari isabune, gusaba abantu kuza baza bambaye udupfukamunwa baza gusenga. Uti rero bazaterana gute? Ubwo hari n'ibindi navuze kubabuza gusiga intera, ko tuzatera intebe mu nsengero bizaba byubahiriza ya distance isabwa. Uti rero warubaje uti ubucucike, ku bucucike birumvikana ntabwo tuzakoresha space idahari. Niba urusengero rwajyaga rujyamo abantu 200 bazaba yenda 100 cyangwa 80 cyangwa 70, kubera ko intebe zajyamo ari izo ngizo. Turimo kwiga ingamba, birumvikana insengero zikora uburyo butandukanye. Hari abagira ibyo bita amatorero shingiro cyangwa imiryango remezo cyangwa small groups, bakavuga bati uko dore zizabanza nizi, tuzafata amatorero shingiro aya n'aya bari yabanza kuza mu iteraniro rya mbere, habe rya kabiri. Cyumvikana nuko hazaba multiple services cyangwa se amateraniro menshi mu munsi umwe kugira ngo abantu bose babone umwanya wo gusenga kandi hubahirijwe ayo mabwiriza. Excuse me. Ikindi nuko ku bana waruvuze, ibyo rwose biri categoric no mu proposals dutanga, nuko abantu guhera ku mwana wonka, ubwo no kuvuga wavutse 0 to 1 year kugeza ku myaka 12 ntabwo bazaba bemerewe muri iki gihe tugiye gutangira. Bizahera ku myaka 13 kujyana hejuru, kandi nabwo bari kumwe n'ababyeyi mu gihe batarageza imyaka 18. Ibyo rero nibyo bizubahirizwa. Ubwo hazumvikana uko ababyeyi bazajya bajya imbu, bahana umwanya, umwe agasigarana abana uyu munsi undi akaza basigarana, cyangwa se ko habaye multiple services, umwe akaza mu iteraniro rya mbere agataha agasigarana abana undi akaza mu iteraniro rya kabiri. Ibyo rero nibwo buryo turimo kujera ubucucike. Dusigaye tworoherezwa na za WhatsApp, twari tumenyereye gukoresha electronic media na internet na social media gutanga n'ubundi inyigisho. Muri iki gihe cya breakdown turimo gukomeza kubikoresha gukangurira abantu ko tuzirinda. Tuzasaba n'umwanya, ubwo namwe muzaducumbikira muri iyi minsi 15 muduhe urubuga rwo gukoresha radio na televiziyo by'u Rwanda kugira ngo tumenyekanishe, dukomeze gutegura abantu tubabwira uko bitegura n'uburyo bwo kwirinda. Tugeranyije n'imibare y'insengero n'amatorero dufite mu gihugu, mwaba mwaratekereje kujyanye no gupima kuri entrance? Ubwo nuvuga ngo buri muntu mbere yuko yinjira bizakorwa gute? Murakoze cyane. Ngira ngo kimwe mu byo twatanzeho twabonaga cyaburaga muri proposal yagutse mu by'ukuri amatorero n'amadini yari yatanze, nuko nk'ahandi hose nta muntu winjira nibura kari agapimo k'umuriro kandi kadakora ku muntu kadahari.
ubwo rero ngira ngo ibyo twanabyumvikanyeho nabo mu byo bagiye kunoza ni uko nta nzu isengerwamo abantu bazajya baza ngo binjire, kuko n'ubundi nabo mu mabwiriza batanze baravuze bati umuntu ufite ibimenyetso bijya gusa nk'ibya covid asabwe kudasenga. Aramutse aje ku rusengero uburyo ubimenya gusa ni uko hari uburyo bw'ibanze umupima, nk'uko iyo tugiye muri banki, iyo tugiye kwa muganga, iyo tugiye ku kazi aho dukorera, akenshi babanza kugupima igipimo cy'umuriro. Ni kimwe rero mu bintu bya ngombwa mbere y'uko amatorero cyangwa amadini yinjira mu nzu zisengerwamo. Buri nzu isengerwamo irasabwa kuzaba ifite kiriya gipimo, ngira ngo ni nacyo cya gisobanuro cy'iminsi 15. Iyo minsi 15 hakeneye, ngira ngo aho dukorera henshi biragaragara ko abantu bashinzwe umutekano waho bahuguwe kudusuzuma nibura ku gipimo cy'umuriro. No mu matorero no mu madini rero hagomba kuzaba hari umuntu ushobora gukoresha kiriya gipimo akanumva icyo kivuze. Ngira ngo ni bimwe mu bizagenderwaho muri iki gihe cyo kwitegura, bategura n'abantu bashobora gukoresha ibyo bikoresho. Pastor agikomojeho CEO, ariko murakorana gute n'izindi nzego z'ubuzima cyane cyane, kuko araho uzasanga amatorero n'amadini anaherereye usanga ari ahantu ashobora kuba hatagerwa, usanga hari nk'ahantu hanamye mu misozi. Icyo gihe bizagenda gute mu gihe cya gipimo kigaragaje ko umuntu afite umuriro mwinshi kandi hakenewe intervention yihuse y'inzego z'ubuzima? Icyo gihe murakorana gute n'izi nzego zindi zitandukanye? Ngira ngo nk'uko abikubwiye, ibyo twari twateganije ni ukuvuga yuko mu nyigisho na communication tugiye gukora muri iki gihe cy'imyiteguro, ni ukuvuga ko tugerageza uko bishoboka umuntu wiyumva yuko afite symptoms, ibicurane, umuriro, inkorora, ko ataza gusenga. Nibyo turimo kubasaba, nibyo biri mu mabwiriza y'ibyo tugiye gukora, turimo gutegura gukora, gusaba abantu ko uwiyumvamo ibimenyetso by'uburwayi, nubwo yaba urumva nta nubwo yanabimenya ko ariyo, ariko ibintu bifite symptoms zimeze nk'iza COVID-19 turabasaba yuko bataza. Biramutse bibaye ubwo nyine ni ka diligence, ni ukwiyambaza ibishoboka. Ntago nakubwira ngo dufite ambulance ziri ku nsengero cyangwa se ubundi buryo twateganije bwa evacuation, ariko turasaba abantu ahubwo kuwiyumva uko ataza gusenga uwo munsi yasiba, ahubwo tukanabakangurira kuba bamenyesha inzego zibishinzwe, guhamagara 114 kugira ngo batabarwe, babasuzume, ababifitiye ubushobozi bwo kumenya ibyo barwaye babafashe. Tutagana ku musozo, siyo nanone hari abantu bashobora kuzagendera kuri iki kintu bakakihisha inyuma ku buryo bashobora kuzajya muri bya byumba by'amasengesho bitemewe. Ibi byo muteganya ko byibura muzakona gute n'abayobozi b'amatorero n'amadini? Ngira ngo n'ubusanzwe ibyumba by'amasengesho bitemewe ntibyemewe, ngira ngo icyo cyumvikana. Hari abantu bashobora kuzabyisha imbaba, abantu bazagerageza gukora ibitemewe, inzira y'amategeko izabakurikirana. Inzego z'ibanze n'ubundi nizo zirimo kugerageza gushyira mu bikorwa, zikoranye na task force za covid, aho bizakorwa bizakurikiranwa nk'icyaha, kuko ni icyaha kujya mu byumba by'amasengesho bitemewe, ntabwo amategeko yacu abyemera. Abazabisangwamo rero bizabagiraho ingaruka mbi. Ikindi ngira ngo nashaka kongeraho ni ukubwira abakristo n'abasenga bose n'abayisilamu n'abandi basenga, ntabwo tugiye gusubira muri ya materaniro twahozemo. Mu gihe covid ikiri kumwe natwe, nta kintu tugikora nk'uko twahoze tugikora. Abantu bazatekereza ukuntu ujya mu rusengero wambaye agapfukamunwa, wari umenyereye kubyina ukaririmba ukitera hejuru. Ngira ngo inzego z'ubuzima zatanze n'umurongo no kuri siporo ntiwazikora wambaye agapfukamunwa, kuko hari ubwo byakugiraho ingaruka mu mihumekere. Ibyo rero nabyo biri mu bintu abantu bazamenya ko utari bugere mu rusengero ngo ubyine ubire icyuya wambaye agapfukamunwa. Nabyo biri mu bintu tugiye gukora uburyo butandukanye. Babandi twajyaga dusanga ku miryango y'insengero bakaturamukanyiza urugwiro, bazamenya kubikora batadukozeho, bakaduha amahoro bayaduhaye hirya rwose. Kugira ngo n'abantu bitegure mu myumvire, bamenye ko ibintu bitakiri bya bindi.
turacyafite icyorezo duhanganye nacyo. Inzu y'Imana ikwiriye kuvamo ubuzima, ntikwiriye kuvamo ibyago. Uko tujyamo rero n'uburyo twifata, ntabwo dukwiriye kuzumva ko umutima wacu tubwira ko ari twe twahemukiye imbaraga abanyarwanda bashyizemo. Ibi byose byubakiye kuri ya gahunda ya leta yo gushyira umuturage imbere. Umuturage wacu ari ku isonga, akwiriye kurindwa cyamuhutaza icyo ari cyo cyose. Harimo covid, imbaraga nyinshi zashyizwe mu kwirinda covid. Mu gihe tuzajya gusenga, abanyarwanda rwose bazasengera u Rwanda amahoro no gutera imbere, ariko bazakora uko bashoboye itorero inzu isengerwamo itazaba isoko y'icyorezo icyo ari cyo. Pastor, uburyo bwo gutura dusanzwe tuzi ko dukoresha amafaranga, ibiceri, inote, tugashyira muri kagaseke. Ibi byo muraganira gute, bizagenda gute, cyangwa ari amatorero ashobora kuzabidohorera abakristo? Simbizi. Funguriwe harabanje abandi biratworohereza kuko ubu bimaze kuba umuco, ari uguhaha, ari mu maguriro hose, za moto na za moto ejo bundi aho ziziye n'ibindi byose, money transfer hakoreshejwe ikoranabuhanga niyo nzira irimo gukoreshwa muri iyi minsi. Niyo tuzakomeza gukangurira abantu twari twaranatangiye, baranabimenyereye ko nta muntu ugihaha, nta muntu ugifata amafaranga, kandi leta yarabitworohereje. Nta bakoranye n'inzego za telecommunications gukuraho ikiguzi cyabyo, so gutransferinga amafaranga, haba kuyakura kuri konti yashyira ku yindi, haba kuyakura kuri telefone yashyira kuri konti, haba kuyakura kuri konti yashyira kuri telefone. Bisigaye byose ari ubuntu kandi biroroshye. Abantu barabihuguriwe. Icyo tuzaba dukora gusa n'ubwo bukangurambaga no kubereka imibare bakoresha, niyo nzira tuzubahiriza. Ari amatorero n'amadini amwe namwe atemera ko abakristo bajyana telefone mu nsengero. Ubwo ndibaza nibagera kuri uwo mwanya wo gutura niba bazabigenza gute batitwaje telefone? Sinagira ngo byo ntibisigaye birimo kugenda bishira ko ariho Bibiliya isigaye iba. Nabyo biragenda bicika intege. Ariko ngenda no alternative yindi, sinavuga nko mu byaro, hari igihe yenda aho uzasanga n'umuntu adafite telefone, hazabana alternative yenda yo gushyira ikibo hariya. Icyo tutazakora ni igikoresho gihererekanywa, ibyo ntabwo tuzabyemera. Ariko kuba umuntu yagenda agashyiramo akagenda bagahana ya ntera, numva byo nta cya, uretse ko tuzakomeza gushishikariza abantu gukoresha electronic. Hari n'abakozi b'Imana usanga barambika ibiganza ku bakristo kugira basengere. Ubwo nize ko muri aya mabwiriza muzashyikiza RGB byose. Mu mabwiriza twahaye RGB actually nta mibatizo, niyo ituma dufata abantu physically tukagira physical contact, nta hore communion ya igaburo ryera, nta gukomeza confirmations. Mu mabwiriza twabahaye tukiganiraho, hari ababangamiwe na Eucharistia bumva, ntago ndibibahishe kuko turacyasunikana kugira ngo tugire aho duhurira, ariko hari ababanga bavuga ngo misi bituzuye. Ariko ubundi twe twari twashyizemo twabitanze gutyo ko aho niho turimo kuganira tuganisha. Nibyo. None Pastor, kandi kabazo ka nyuma, muzagenzura gute amatorero n'amadini azaba atujuje bya byangombwa none bisabwa? Ubwo none ukuvuga ngo abadafite bwa bukoresho bwabwo babifashisha mu gupima covid, ese urusengero rumwe cyangwa se idini risabwa tungahe? Ntabwo turavuga n'imibare n'ubushobozi bw'amatorero ntibungana, ariko twavugaga ko tuzakomeza kwiyambaza. Twateguye inyandiko isaba guhugurwa kwihariye n'urwego rwa Minisante rubishinzwe, nibo bazagenda batwedika ibyakoreshwa, ibyo twakubahiriza, ibidasimburwa, ibifite alternatives zirenze imwe, bakatubwira uko tubikoresha. Twateguye inyandiko ngira ngo tuzayitanga ejo nangwa uyu munsi, idusabira ayo mahugurwa yihariye. Arahera ku bayobozi, hanyuma n'abahugura abandi, hanyuma natwe tuyadisseminating tuyajyane mu nzego zo hasi. Kubahiriza rero tuzagira pre-opening inspection. Ni nabyo yavugaga, leta yo ishobora kuduha uburenganzira, ariko twe kubera ko badusabye auto regulation, nitwe tuzatuvuga ngo ariko se nubwo batwemereye turiteguye.
hanyuma tukareba nibyo ngira ngo niyo ngingo nahereyeho ya checklist, iki kirahari, iki kirahari, iki kirahari, hanyuma twasanga gihari tukumvikana yuko urwo rusengero ahantu ho gusengerwa hemewe, kandi ntituzabikora twenyine nk'uko nabivuze. Twifuza yuko haba uhagarariye Riki ku nzego ziri decentralized, Rwanda Interreligious Council, hakaba uhagarariye urwo rusengero rushaka gufungura, hakaba noneho na command post iri decentralized ku urwo rwego rwaho itorero riri. Abo nibo bazaza bagasuzuma bakavuga bati bagendeye kuri ya checklist twemeranijeho, iki kirahari bakavivura, bakabaha uburenganzira bwo guhita batangira. Asiwo munota umwe dusigaje n'iki bimwe ariko mu gusaba bano bene data. Bakoze cyane. Icyo dusaba abanyarwanda ni ugukomeza kwirinda, ari abanyarwanda bajya gusenga n'abari mu buzima busanzwe, kandi ngira ngo umuntu yashima abantu bajya mu matorero n'amadini ni abanyarwanda benshi twese. Kuba twarashoboye guhangana n'icyorezo cya covid ku gipimo tugezeho nk'igihugu, ni ukuvuga ko no mu buzima busanzwe bagize uruhare rukomeye cyane rwo kurwanya no kubahiriza amabwiriza atuma twirinda covid. Nabasaba rero ko n'igihe bazaba bafunguriwe bagiye mu nzu zo gusengeramo, uwo muco waturanze wo kwizera ubuyobozi no kwizerana hagati yacu, tukirinda guhoberana kubera yuko dukunda ko tubaho twese, umwe akarinda mugenzi we. Ni igihe cyo kurindana twese kuko ibikorwa byawe bishobora gutuma nandura. Icyo rero nicyo nifuza gusaba bose. Abantu nibajya mu nsengero batazifata nk'aho bari barafungiwe batari barinzwe. Nibagerayo bazakomeze uwo muco wo kwirinda, kuko ni ngombwa ko turindana, kuko muri twe tutarindanye twaba dutaye inshingano z'ibanze. Buri umwe ni umurinzi wa mugenzi we. Ngira ngo nidusubira mu nzu zo gusengeramo tuzibuke rwose ko buri umwe ari umurinzi wa mugenzi we. Muri no minsi 15 bivuze ngo ibyo bazabageza imbere nimutanyurwa nabyo ntibitege ko nyuma yaho bashobora kuzatangira gusenga. Ngira ngo umuntu yavuga ko na leta ijya kuvuga ko ishyizeho iminsi 15 nuko yashimaga igipimo bagezeho bagerageza kwitegura, kuko navuze ko byagaragaye yuko hari ibikorwa byinshi byabanje, kandi ubushake bafite n'umwete bafite nkeka kutazatuma bataba biteguye. Ikindi gikomeye, imigendekere cyangwa imiterere y'indwara ituma ibintu bishobora guhinduka. Icyo nacyo ni ngombwa ko abanyarwanda bakimenya. Bwakabaye wenda ejo tuzasenga, ariko haramutse abajyanama mu rwego rw'ubuzima basanze bidakwiye, abantu bamenye ko kwirinda aricyo kibanze. Niyo mpamvu leta kuba yavuze ko mu minsi 15 hazabaho gufunguka, nuko ibona ko bishoboka, kandi n'abayobozi b'amadini bari mu ngamba zituma bishoboka. Haramutse habaye impamvu ituma bitabaho, izaba ari impamvu yo kurinda abanyarwanda nanone. Katoshimire cyane CEO. Mwakoze. Turamushimiye cyane Dr. Osita Kayitesi, kabari umuyobozi mukuru wa RGB. Tunashimira Pastor Joel Sesonga, umunyamabanga mukuru wa RIC. Twizera ko rero impanuro ndetse n'ibyo CEO abasabye ati icyambere n'ubuzima bw'abaturage. Iyo minsi 15 ishobora kugera inzego z'ubuzima zikagaragaza indi shusho cyangwa se indi sura yaho icyorezo kigeze. Rero nukomeza kwitegura ndetse tunirinda. Ngira ngo muvise na Pastor Joel ibyo avuga, amatorero n'amadini nabo hari byinshi basabwa, ariko ikintu cyambere no mu Kristo kumva ko ubuzima bwe nabo abumureba. Reka tubanze duhine gatoya tugaruke no tujya mu nsanganyamatsiko yacu ya kabiri, turaza kureba ku bijyanye n'ubukerarugendo.